Ndabasuhuje cyane, muri aka kanya ngiye kubereka kuri Satoshi iri updated uko ikintu kimeze, uko isigaye iteye, ese ni gute ushobora gukoresha hashikadi, ni gute watumira umuntu, ni gute wareba balance yawe, byose ngiye kubibereka. Nimba utarakora subscribe uyikore kandi ukore no ku nzogera kugira ngo uzajye ubona buri video yose nshyizeho kuko biragufasha nanjye kandi ubu nteye inkunga. Ubwo rero reka dufungure Satoshi, ubwo nizere ko nawe wayikoreye update. Satoshi ya kera twigeze gusobanura ntabwo ariyo y'ubu. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo ukiyifungura uhita usanga hano handitse ko ari hano hasi urebera kuri airdrop ukareba uko bimeze. Noneho ifaranga turi kumayininga ubu ngubu urebye hano muri screen ryitwa aka cyangwa se AKA. Noneho hano baba bakwereka ingano y'izo bazatanga biliyoni 70. Hamaze gukareyimingwa miliyoni 320. Izi ni izakareyimizwe. Izi ni tokeni zakareyimizwe, aka ni agaciro ka tokeni zakareyimizwe. Noneho hano bandika ngo ongoing ni ukuvuga ko iracyakomeje. Iyo urebye bita AKA hano hasi bigaragaza ko isigaje iminsi 28. Ubwo mu minsi 28 isigaje ishobora kuzarangirana n'ukwezi kwa 10. Yego, barakwereka ko izarangira mu minsi 28 n'isaha imwe uhereye uyu munsi nkoze ino video. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibihita bigaragara iyo uri kuri home cyangwa se kuri airdrop. Noneho ndazamuramo urutoki gakeya. Ni ukuvuga ngo iyitwa Haven 1 yararangiye ntabwo bakiri kuyikereyiminga. Yarangiye ku itariki 27. Noneho ahantu ho gukereyimingira niho ngira ngo nkwereke, dore ni ahangaha. Gukereyiminga uza hano iyo habaye umuhondo uhita ukora kuri claim. Reka nze mbikore ubirebe. Uhita ukanda kuri claim. Urabona ko nkanze claim. Noneho bino bizamutse hari abantu babazije ngo na hashi zacu ntitukizibona. Dore my hash ni izi ngizi. Mfiteho hashi 1496. Noneho team ni abantu baba warinjije nabo, dore ni abantu 56. Mu minsi iri imbere bazaduha daily check-in ku buryo uzajya winjira buri munsi bakagira icyo baguha, ariko bari kuvuga ngo coming soon, ubwo ntabwo biraba. Ubwo nahereye step by step nkwereka ukuntu ntuze Satoshi yo muri iyi minsi isigaye iteye. Hano wabakurikira kuri Twitter, ubwo nazamuye nageze hasi. Hano wabakurikira kuri Telegram n'izindi mbuga zose wagenda ubakurikirana. Ibyo ngibyo nabyo biragaragara, ngira ngo ubwo tumaze kubona ibigaragara ku gice cya airdrop. Wakereyiminga ukabona my hash, cyane cyane ku bantu bazimbazaga, na my team byose biragaragara. Okay, icyo ni ikigaragara kuri niho uhera. Noneho ubwo tugiye kujya hano bita kuri project. Tugiye kuri project nkwereke naho uko ibintu bisigaye biteye. Kuri project n'ubundi urasangamo project cyangwa se imishinga yakozwe. Ubu AKA niyo turi gukora. Uzamuye wabona iyo bita Haven. Haven yararangiye nk'uko mbibabwira, dore ngiyi yararangiye. Ubwo wongeye ukazamura wabona iyi bita Quataridio. Iyi yose ni imishinga twagiye dukora. Uzamuye dore Corendi, izi ni project twagiye dukora. Noneho buri project ushobora kuza munsi yayo ugakanda hano handitse view details, ubwo wayirebaho ibintu byayo mu buryo burambuye. Hano nyine waza ukareba, bahita bakwereka ibyagiye biba, amarawundi wagiye ukora. Noneho uramutse ukanze nka hano kuri increase hash, reka dukandeho nkwereke hano. Ukanze kuri increase hash uba ugiye gukora bya bindi bita gukoresha hashikadi na gift card. Ni ukuvuga ngo gift card ikoreshwa rimwe, uyiha umuntu ugitangira Satoshi. Naho hashikadi zikoreshwa buri munsi muri groupe ya Telegram, ngira ngo ibyo mwarabibonye.
reka wenda nkande hano kuri hashikadi urebe uko bigenda, barahita bampa izo mfite nagakennye, ni amakarita ngira ngo uri kubibona, kanze mbikwereke neza. Hano hari amakarita nakina nkayajyana, hari iyo bita sipayida kadi, hari nayo ni sipayida kadi. Nk'ubu ngubu ndamutse nkanze hano kuri showu oru banyereka n'indi, ahangaha mpakanze banyereka n'ikarita yindi ya gatatu yitwa bitiro kadi, ngira ngo urayibona, dore ngiyi bitiro kadi. Noneho aya makarita ukuntu tuyakinisha ni bimwe bisanzwe, ushobora gukora inishiyete cyangwa joyini. Inishiyete ni wowe utangiza ugasharinga abantu bo muri telegaramu, joyini wowe ujoyininga izo batangije. Ngaha hari hashikadi, ubu hano urabona ko turi kuri hashikadi, ujye hano waba ugiye kuri gifuti kadi, nabwo baguha amakarita ukazajya nabwo ugenda uyaha abantu. Dore ngizi gifuti kadi nyinshi, izi gifuti kadi nyine wayikopiya ukayiha umuntu, iyo uyihaye umuntu mushyashya bamuha ibihumbi 30 bya hashi, wowe bakaguha 1,000. Biragaragara ko yuzazi hashi ni 30, yowa hashi ni 1K, ni 1,000. Ubwo ngira ngo aho ngaho wahabonye ko, reka ngaruke inyuma, aho ngaho twari turi kuri porojegiti, niho twahise tujya no muri za hashi, ariko twahise dukanda kuri hashi, twari kuri porojegiti dukanze kuri viyu diteyirizi, hahita haza kuri inkirizi hashi, dushiduka twageze hano kuri andi. Niyo mpamvu twahise tugera kuri aka kazu ka ani ko kwinjiza nyine aka ngaka. Aka tukarimo n'ubundi rero ni ibisanzwe, reka nze nongere ngaruke kuri adoropu ngakandeho, niho habera gifuti kadi na hashi kadi muri ani. Icyo cyabaye. Noneho hari abandi babajije ngo ariko ngo ibyo twakereyiminze ngo ntabwo tumenya ahantu byagiye, ngo biraducanga. Dore rero aho birebera, urebera hano k'utu turongo 3 dutambitse, kano kandeho mbikwereke neza. Iyo udukanzeho bahita bakwereka hano rero, bakwereka ahambere na anawunsimenti, bakakwereka timu yawe na waleti. Ukanda hano kuri waleti rero, niho ukanda ukabona ibyo wagizeho. Ku bantu bavuga ngo mbere warabibonaga none ubu ntukibibona. Nk'ubu ngubu uhera ku uko zagiye zikurikirana, hasi haba hari igezweho. Yego, ni ukuvuga ngo wenda ngiye kubereka kuri izi eshatu, hari iyi ngiyi bita sitiyo, uranabona zageze muri forozeni. Iyo zageze muri forozeni baba bagiye kuziduha, ibu bisobanukirwa. Iyo ziri kuri baranse ziba ziri no kuri averebo, ni ibisanzwe. Rero izo uzajya ubona zarageze muri forozeni, buriya baba bagiye kuziduha tukazibikuza. Urabona nka oji nayo ubu bagiye kuyiduha, iyi korendi nayo bagiye kuyiduha. Izi rero ziri kuri baranse zo nka haveni wani, nubwo twayisoje kuyimayininga, urabona mfite yongeye 40, zagiye ziyongera nyine. Ni ukuvuga ngo yo ubwo itaragera muri forozeni, ntabwo turageza igihe cyo kuba twaganya kuyibikuza. Ukurikire neza. Noneho hasi hari ishyashya rero nayo bita AKA, urabona hano ni izo maze kugeraho 14, ni nazo ziri aha. Muri forozeni nta kirimo kubera ko iracyamayininga, nta nubwo iraganya kubikuza. Izo uzajya ubona zarageze muri forozeni, ujye umenya ko zigiye kubikuzwa rwose, biri hafi. Ubu ngubu icyo twakigiramo hano ni uko ubundi ntabwo turabikuza oji na korendi n'aya yose. Ubwo yageze muri forozeni rero, reka dutegereze amatangazo. Ariko kuri ubu ngubu nkoze ino videwo, iri ngiri ririmo rirakereyimingwa, amafaranga yawe bakaguha 16% kagahita kajya muri metamaske. Biri gukunda uyu munsi. Ubwo rero ni uku nguku biri gukorwa, ni uku satoshi iteye. Wenda ubwo ndabikweretse, nkweretse kuri my wallet, nkweretse uko wakoresha hashi kadi na gifuti kadi. Hari uburyo bajya badusaba bundi bwo gusetinga wenda fandi pasiwadi, ni hano kuri mi, ni naho wahindurira email ubishaka. Ubwo ukanda hano hasi, urabona hose ushobora kuza ugakora na KYC, ibi byose. Noneho hano handitse ngo boost hash, reka nze namakwereke neza. Aha handitse ngo boost hash niho banyura batumira. Wibuke ko turi kuri mi, ukanze rero boost hano ushobora kuba bakugazanya muri gift card, n'ubundi baragusubiza inyuma.
ahubwo icyo ngiye kukwereka ni uburyo bwo gutumira umuntu mushyashya. Yego, uburyo bwo gutumira umuntu mushyashya, reka nze mbukwereke. Aho waba uri hose uzaza kuri utu turongo dutatu n'ubundi hano, nibwo buryo bwo gutumira umuntu mushyashya. Ubundi noneho numara kuza kuri utu turongo dutatu, ukande kuri timu. Uzakanda hano kuri timu kugira ngo utumire umuntu mushyashya hano. Nukanda kuri timu rero, bazahita bakwereka timu yawe, bayikwereke hano hasi. Urabona manutse hasi, nibwo bazahita bakwereka share your invite now, uyikandeho. Nurangiza uzahita uza ukopiye linki, urayibona linki ko bayiguhaye. Uzahita ukanda hano nyine kuri invite, ihita iba copied, uyiha umuntu. Use link, urayibona ngiyi hano handitse use link, ni uhita ukopiya ukayiha umuntu. Urabona nk'ubu yari igiye, agahita nawe atangira kuyikoraho. Sawa rero, ni uko nguko bimeze muri Satoshi. Ushobora no kuza ukayikopiya hano, nze nkwereka ahandi wayikora ukayikopiya. Ukoze kuri QR code cyangwa se link umuntu yakwinjiriraho, hano wayikopiya naho. Kora subscribe rero kugira ngo uzajye ubona andi makuru, kandi ujye ukora ku nzogera, ukore like na comment ku bitagenze neza, kugira ngo ubutaha bizasobanuke byose. Turi kumwe, ndabakunda cyane.